Rwanyi ntare yakundaga igihugu. Yakundaga igihugu. Yakundaga ikigihugu Imana yaduhaye kandi ntiyakundaga kuko hagira umuntu n'umwe wakivamo. Nicyo gituma yageze muri Amerika aha abandi baza bagera bakagumayo, ariko iwe yageze muri Amerika aragaruka. N'amarira menshi abaturage b'akarere ka Minembwe bazindutse bibuka intwari Gadi Rwanyintare Mataratara. Kwigendera Gadi Rwanyintare akaba yaratabarutse ku minsi 27 ukwezi kw'icyenda mu mwaka w'2017 i Nairobi, aho yatabarutse azize uburwayi. Umurambo wa nyakwigendera ukaba waravanwe i Nairobi ndetse akaja gushingurwa mu Minembwe nkuko yari yarabyifujije akiri muzima. Nkuko bivugwa na bamwe mu bungeri ndetse n'abandi babanye na Gadi Mataratara akiri muzima, bivuga kuko yari intwari y'ubwoko ndetse n'igihugu, kuko yagiye akemura imanza nyinshi ndetse kuko yubahirizaga uburenganzira bwa kiremwa muntu. Nyakwigendera Mahemu Gadi Rwanyintare yahisemo ko tuzamushingura. Iyi niyo mva yiwe kandi aha niho yari yarahisemo. Iruhande rwiwe ari ibumoso bwe aha niho nyirakuru witwa Niratasha yari yarahisemo ko tuzamushingura iruhande, uyu niwe uhashinguye. Aha inyuma yabo hashinguwe murumuna wiwe w'inzirakarengane yapfuye urupfu rubi, yishwe n'abandi bantu, witwa Mungura Fredi, nawe akaba yarapfuye urupfu rubi, yishwe n'abandi bantu azirakarengane. Aha akaba ariho Gadi yari yarahisemo ko tuzamushingura kugira ngo iki kintu kizaba amateka atazibagirana, azaryame iruhande rwa nyirakuru kandi azaryame no muri iki gihugu, kugira ngo igihe cyose tuzaba dufite ibibazo tuzamwibuke kandi tuzamenye kuko afite icyo yagikoreye. Natwe tukaba twariyemeje kuzabana nawe kandi tukazabana muri iki gihugu ubutazamuhemukire, no kugira ngo tuzasige Gadi aryamye aha. Tuzabaha kugira ngo tuzabashe kumushyigikira no kuzabana nawe ibihe byose tutazabyibagirwa. Nitwa Muganga Gakina Buhiga Oscar. Kubyerekeye amateka ya Rwanyintare n'icyo yansigiye, ni uko Rwanyintare yari umuntu wagiraga urukundo ku bantu bose atarinze gucagura ubwoko. Yakundaga Abanyamurenge, yakundaga Abafurero, yakundaga Abanyintu, yakundaga Ababembe, yakundaga ubwoko ubwo aribwo bwose, kandi ntiyakundaga ko hagira umuntu n'umwe urengana. Umuntu wese warenganaga yashakisha ukuntu kose kumurengana. Ijambo rya kabiri, Rwanyintare yakundaga igihugu. Yakundaga ikigihugu Imana yaduhaye kandi ntiyakundaga kuko hagira umuntu n'umwe wakivamo. Nicyo gituma yageze muri Amerika aha abandi baza bagera bakagumayo, ariko iwe yageze muri Amerika aragaruka kubera gukunda igihugu. Kugeza ageze mu mwanya wo gupfa, kandi amaze gupfa yemera no kugihambwamo. Natwe dukwiriye gukunda iki gihugu twahawe kugira ngo tuzakigwemo. Urakoze cya Minembwe. Akarere ka Minembwe bibutse intwari yarwaniriye ubwoko ndetse n'ubworozi bwabo mu karere ka Minembwe nyine, Gadi Rwanyintare Mataratara. Turi kumwe n'umukuru w'aborozi mu karere ka Minembwe, atubwire amateka bafite kuri iyo ntwari. Amateka dufite kuri iyo ntwari ni menshi, twabasha kuyavuga, ariko ayo dushoboye kumenya n'uko Gadi yakoze ubwitange bukomeye kugira ngo ubworozi bw'inka bubashe kumenyekana muri leta, kugeza ubwo yashatse itegeko rirengera ubworozi ritandukana n'itegeko ry'ubuhinzi. Itegeko rirengera ubworozi tukaba twarabashe kurigeraho nyuma ye amaze gutanga, ari ryo ryiringiri dufite mu maboko. Iryo tegeko rikaba rirengera ubworozi mu rwego rwa province, ariko ubundi tukaba tuba turiburanisha kugira ngo rizabashe gusinywa mu nteko nshinga amategeko y'igihugu ya Kongo. Icya kabiri, mu mateka ya Gadi yari umwitange, yari umwiyahuzi kugira ngo inka zibashe kubaho, zibashe no kugira icyo zizatumarira ubwo. Kuko ubwoko bwacu bwari butunzwe n'inka, tuvukana n'inka, tubana n'inka, dukorana n'inka, imirimo yose twabashe kugeraho niyavuye ku nka. Nubwo ubunyine dufite amubabaro n'agahinda gakomeye ko twahuye n'intambara zikomeye zakomeje kunyaga inka ko zicwa n'inzara, ariko dufite icyizere ko Imana izadufasha.